narindi kubabwira ukuntu narindi kubabwira ukuntu hari igihe ushora kujajinga umuntu utazi ukuntu ibintu byagenze kambumvisha akantu gato kuri umuntu naka video yashyize kuri channel ye sinzi izina rya ariko akora akazi nyine kintuza nyine ko gucuruza umubiri yo umubiri ni umudandaza amagara ni umudandaza amagara uretse narega koze nyine nagakoreye duet no kweri iki ngo nabaye ndindaya ubundi ngo mukanuka urumva jewe njya kubindaya nacuzaga gataro agataro barangije bakaje babimena bamaze kubimena rero nari mfite amafaranga 500 mu nzu ikiri wenda akantu kakizere nifitiye nuko bavuga ngo mu buriri ngo umugabo n'umugore barareshya burya kuno bafata kabireshesha nabo bizi ibyo bintu n'ugushukana none se niyo abantu barisha ubunakora iki ngo ndeje na penda nita nuko nyanya mu buriri nka rya majuru ya gatebe ni mama y'Imana twajya turyama kumva akumva ubuguru buri kumujomba mu mavi kajya mvuga ati yarakana kaje kuryama hagati yacu aiwe ubundi mani irihangana imana iri ubundi abantu bagufi ko mwe byo nabe niba nabidutaho cyane abantu bafite ubwiza bareba ku giti cyabo nk'ubu nkanje ku muntu uzankunda azabona kuno ndishyushye uri cuci ikuntu ndi mwisa hari abandi bakana ndi mubi kuri TikTok yavuga ati ngiye tubambona tubatuno uri kibi niba ndi kibi ndamaze ariko ku bantu bamwe na bamwe nk'imbere ya nzanga ndi mwiza umuntu wo muntu woro hagahanga ubwo ubwiza yakeje cyane ibi bintu ubu nimo wivugije nk'e ngo umugabo muremure ngo uje mama mugwiza ubwiza Akenewe ijambo n'impanuro byaye kuri uyu muntu bagabo bagufi turi kuzirika mama aratwika arahumura rawo mama ni sawa arahumura rwose abahagaze neza abahagaze neza ari kigenewe nabonye arimo yihungiza ariko nanjye kukantu muzakancakire yewe eh nanjye nje nihungira nta karito yashizemo jingo badukatira ugutwi kwayo se bakuzanira wa mugani genda ujya kubambwira innovation ni ikintu bita guhanga udushya erega buretse gatumanze kubwira kubera ko umugabo yaraye mu rugo buretse umugabo yaraye mu rugo ntibaburaye baraye bariye ako gahinda katewe niki niburi korosora itaka ngo iwe rigaragare kuraho agahinda katewe n'amatiku n'ubwumvikane buke ntago tuzi icyabiteye neza amatiku yatumuhamagara undi muntu wereka yenda umugabo araje watetse umunyu mwinshi ibyo byatumuhamagara undi muntu ngo bagusobanure cyane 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 uzi ko ushobora kuba umugabo ashobora kubwira umugore icyo kiryamunyu se oya niba icyo kigabo cyari kiryamunyu cyo kimenyereye mwinshi wakigurya umunyu kiraza kumara iki mwohereze bibira agenda kuri cyo umunyu wakirya niba ari kiryamunyu ashobora kubona agatako ko ku ntebe uzi ko umugabo ashobora kureba akabona akantu k'agatambaro k'agatako ntago gateretse aho kagomba kuba gateretse cyangwa karambitse aho katarambitse ibyo bintu mukabipfa oya ahubwo siyo mpamvu abagore b'iyi minsi n'abanebwe n'abanebwe gute dore impamvu ari abanebwe bakwambike si ibyo urabishyigikiye uburyo abikoramo acuruza iki kindi ariko reka nkubwire hano hanze hano hanze ari nk'umwana wamaze kuvuga rozari oya buretse hano hanze hari insengero nyinshi zikomeye zirwa zivuga zisenga mugire neza mugire neza ko nta wigeze ava ati ntemwe nuri ya mwana ibintu ari kuvuga kora sibyo reka ngiyene mwa approaching mubwire ngo vi muhanda ngize imiliyoni ijya Dubai uje kurangura nk'abandi uzu uje muri shiko curuzi hari umuntu wigeze abikora arabyanga ure kuri ya wirirwa uriya wirirwa hamagara ngari muri America buretse gato manze nkubwira ndakumvise nk'ubu nge shwadiro abantu baracyamvugamo neza kubera ko bona mfitemo akantu kari hona ubu nge wajo nkaza nkikora nk'ibyo Jackie yakoze wabureba bavuga ati wa mugore yigize indaya yavuye w'umugabo ari ibi ngibi yashakaga gukora bakavuga bla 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 mwagiye muvuga ibintu muzi mufite n'impamvu yabyo njewe mu minsi yashize hari aka video nakoze ko kuri TikTok hello hello my people mumeze mte ndizera ko mumeze neza nanje meze neza ndaho ndoroshye iyo mvuze ngo ndoroshye nzanga ndeba nabi Jean Zanga ndasuhuza Jean Zanga bendo fo kamera nabasuhuza ndabashuje cyane akandi kantu warenzaho ndabakunda urabakunda cyane nzanga rero ngo ari singo oya mfite umugore nawe ubwiye ngo ngiye mfite isezerano n'amafaranga nta bya divo nubwa nyanga ubundi iyo mfite ariko ngo umuntu ufite amafaranga ngo retiringi ibice by'umubiri byo byose birakora naho ubwiye ngo ngiye umuntu wumva yangura icy'ingenzi ni uko amafaranga yakubana make ko ngiye ndi tayari
ndasuhuza cameraman wanje Pauli numwe ayisamwenyura kuzikuru mfite cameraman uziguseka neza ko nubundi kanguha gatekereza ako bundi wazayihindukiza rimwe tukayimwerekeza aho bakamureba cameraman one day bazamubona gwa yakanguye igitekerezo mere nka Nikita niyo uje uvanga gatekereza ubuhagize umuntu wiyongoza no ni Miss Rwanda yarahagaze bagashiraho Miss Rwanda y'abantu babyaye ariko abasingo madas eh nka kubonamo nkabona Manita nkabonamo Mama Sava nkabonamo Young Grace nkabonamo Young Grace none yibaze iyo Miss Rwanda nkabonamo Basha Dibu aha nkaba ndashaka kubona Miss Rwanda y'abasingo madas babyaye igitekerezo twacyatsa kidecrayewe kandi reka nkubwire abasingo mamuzi bo kwimihana baba hasira ndabakunda cyane n'abantu bifitiye icyizere ko ari nabeza ariko Anita yarabyibushye mbega nyashi we Anita yigeze kuza hano niga gakera secondaire Anita ananutse urumva Anita yarananutse yambaye akajipo niyo arebye ikiganiro yabyibuka neza akajipo gasa nk'agasongosoye ukuntu gasa nk'ari kagari gasongosoye abyina akagura kakazamura yigira atya yarabyibushye ni Anita yashimye urugo nubwo nta rugo afite ariko yabyinaga nk'uri muri yoga Anita ndamukunda cyane pendo ndagushoje rwose ndamusuhuje ndamusuhuje oya iki gitekerezo cyanjye twumvikane sibyo nubundi Miss Rwanda yarahagase hagize umuntu ugishoramo amafaranga Rocky uje uvuga ngo uri umugwiza atunga we n'umuntu bita Makena cyubahiro Robert Makena ukora kuri Magic FM bajyavuga ngo barenza uruhombero kandi n'inshuti zabo bantu bateguye Miss Rwanda y'abasingo madas tukareba cyaceka hagashye umva n'ugwita tubwira aba Frida Wusi kandi no umuntu wabyaranye na Ndimbati twagira abafite busi mani kandi bakwiyandikisha ku byinshi barahari benshi nange shwadiru najyamo surumva shwadiru wari batwaraze wari batwaraze oya nago mbizi niyo nari batwara sinzi ibyo bareberaho bashobora kuvuga ati wenda tuzajya tuya kubasingo madazi ntago bareba nk'ibintu byo kuri Miss Rwanda bisanzwe kuguzanyamo ibintu by'ibiro henga abantu bahita bavamo ano abantu bahita bajya kumunza hano gaturi uzanye ibintu by'uburebure hari abantu bahita biyerimina nka wa muraperi wacu nago ayo musada yangi grey umunsi mwiza ku bintu bijyanye nk'ibiro mama Sava bazanuri aba star benshi bariho bafite abana bajya bambara complete nkabikunda Young Grace mfite amafoto menshi oya cyokora niji yambara neza kabisa Young Grace ndamukunda no nimara gukira Young Grace nzamugurira kantu yego mugiye ntarakena ndagusengera ukira uzasihigura uwo muhigo Na ahubwo se oya Grace ndabizi iki kiganiro kirakugeraho nguriza ibihumbi 100 ngo ngusengereremo birindwe tema kantu ka birindwe ikintu kimbabaza n'ukuntu Buriane mufana yirirwa yoherereza amafaranga abantu batanamufana mani kandi ukaba umufana wakwisiga nkirange nka kuriya nuza General Benda afana Bruce Melody cyo yaramuremeye ari kuvuga ati warapfa Benda yari yirutse imihanda yose yambaye boxa ngo bamufollowinze nanjye hari umuntu ugira account kuri TikTok hari umuntu ugira account kuri TikTok bita Buriane uriya muntu umva nini cyicucunda mu jewe Buriane narinzi kari Buriane wanyawe arangije aramfollowinga amaze kumfollowinga nanga kujya mu kazi uwo munsi banyandikiye ko nasibye akazi ndi guserebora ngo Buriane yamfollowinze nanze kujya mu kazi iryo joro nanga kujya gukora ngo yamfollowinze njya kubinywera n'uyu mujo twavuganaga kuri telefone mu kanya turara tubinywera ngo yamfollowinze ngo ngiye kujya mwandikira byihorereje Buriya agahinda mbana ibyo bintu byo kujya uvuga rero ngo abasitiyu ngo nibo badanze DJ hano hari umutipe imbere yanjye nawe bamwambitsiriye uniform ya CTU naye ntago nduwadanje icyo nduwadanjeho ni kimwe gusa abandi bagabo bagira amagura biri gyewe ngira ngahe atatu kandi nimvuga atatu ntago ari imbago ngendana sini imodoka ngendamo sini gare ni na moto nge mfite angahe abandi bagabo bagira abiri nyine ariko nge ngira atatu uko gatatu wagukuye afite ubumuga ashobora kuba yaravukanye ubumuga akavukana urugingo abandi batagira mu byumve neza ibi bintu avuga urugingo rwa mbere yakaguru ka gatatu oya ushokora ashobora kuba yarabyuvukanye urukingo abandi batagira ariko Buriya nidusoza iki kiganiro nyumutse tumuhamagara turi ko turatata chance akakwitaba Buriya ndagushuye n'ukuri kandi Buriyane ndamukunda by the way hari igihe umuntu ukamukrashingira bya Buriyane nanjye ndamukunda cyane yarabatijwe ndishima ndavuga ni Buriyane rwose ajye muri Yorodani arabati oya Buriya ndahantu bita Santiago moteri firigo zaho zirakora mucoma wa hari gukora
ni ukuri pe kuri Santiago moteri bagutemo kuri Santiago moteri Buriano ubashije kuhagera wasina ngombwa ngo haze da reka ndeke kukugora uzazana nkurebere hagataho mu mabere hagiye magasimba mpawikira cyo kujya kugakuramo mwe muretse kureba ku mwe muretse kureba ishusho ngiye gukura magasimba mu mabere gakomeje karamanuka ze agasimba kamanutse kagacagati yamabere kari kujyaye ako gasimba gafitirari kucika tagiye mu mutwe njye narindi kuvuga ibiki umvurangije naye ndi kwivugira Santiago moteri buretse Santiago moteri abantu mudukurikiye yego iyi weekend irashize hari abantu bakoze amakwe mari muri mu kwezi kwa buki ubundi ubwo muri he muri nagiye hahandi haci imodoka zihuha imyotsi ntabi nibiti bihari umuntu ari kugushukashuka ngara gukunda atari kukujyana kuri Santiago moteri niki kibyemeza se nje umuntu uzankunda zanjyane muri bwa bwato bwitwa Queen ni Queen harya bwitwa Queen urugendo rwiza abantu muri Kigali muri mu majyaruguru muri mu majyepfo abantu mushaka kureba Shuadiru mu burasirazuba nje kuba hani mukaba mushaka guhura na Shuadiru mukaganira mukifotozanya mugasangira ngwino kuri Santiago moteri murye munwe mushira inzara n'icyaka hari amacumbi icyo twita amacumbi kandi ateguye neza ashashe mu buryo bugezweho bwa kinyamwuga nigeze kubabwira ngo mucomo hano yiziriza bone muri Portugal sindababwira abakobwa bakora hano abaseriveri ba hano sindababwira niba dabiju mujya mubona mugacira amazi nimuzano muzacira imitobe muzacira divayi kuko nange uhagera wumve ngo irari twakoze divorce ariko iyo mpageze hari ukuntu numva arimo rigenda ringaruka umva se ngiye kubaha nimero za boss bahe nimero za mwenyewe ngiye kubaha nimero za mwenyewe muzamuhamagare mumuhamagare mukora ama reservation uvuguti jewe ndaje cyangwa ni kita tuzahise burira hanga umuntu wese washatse kureba sho wadiru nka mukati abana bari mu mavakanse hano rero ni karibu gutabana muri kuba kuri vakanse amaniveriseri mu rugo muri kuba ibikoma n'ibintu by'ibyayi ibintu biri kubera hano bikuyobya bakubyira ngo ibiki nibiki nimero yego nimero za boss ni 0 7 14 14 0 7 14 54 54 4 6 8 8 uwo ni boss wa Santiago Motel boss wa Santiago Motel boss ndagushuhuje turamukunda cyane boss umuntu w'umugabo yahageze urumva muze mumwitemo munabushaka munantumire nanjye mpaze mbatemo ku mugoroba haba hari kimansuro kiryoshye cyane abantu mubikunda abantu mukunda agahiye kabagahari hari inzoga nabonye utakigondera urumwe basuka mu kantuza mu karahuri abantu kangana nka gatonyanga nuko nyine ntanwe inzoga ari kuzasogongeraho rimwe nkumva iriya nzoga yindi ngo uyinywe utangira kubona imirimo Imana igende ikora umunyamakuru bita mugenzi Foste musuhuza agikora kuri radio imwe yakoreraga Kicukiro kera yagonumva ngo Kigali ngo namazi gusa ngiye ugenda ku muhanda hano uzu bunyenda ubona amazi niyo wanywe iyo nzoga rero ugenda ubona imirimo Imana igende igira gute igende ikorera abantu bayo Foste ndagucuja uri hose hari some cocktail rwose ni karibu mwaza mukitamo nanje mba ndaho hafi mba mabaye mwabwira nanje nkazawe ariko ntago mpakora ariko uko byagenda kose ndahakorera rero ikindi nababwira nuko mbakunda cyane kandi nibutsa mbibutsa ko ndi single I'm single ariko umunsi nzaba ndi ufite umuntu umunsi uzaba ufite umuntu niba nzajya muheka ari umuntu ngambwira arambwira ati waza mbabarika mu kiganiro nkazaza nkaguheka nkakumvisha umunyenga nkakuzengurukana bakadufata video shaje nemeye kuguheka ariko kunda oya genda kunda wowe ntago nakemera kumpeka eh ngabagabo bagufi twarajabutswe nzovu namuvuga ni nzovu irushanwa ryafunguwe nawe uhawe karibu wenda akantu kakizere nifitiye nuko bavuga ngo mu buriri ngo umugabo n'umugore barareshya burya hari ukuntu bafata bakabireshyeshya ntabwo mbizi ibyo bintu ni ugushukana none se niba abantu barishya ubu nakora iki ngo ndeshye na Pendo Anita nuko njya mu buriri nkaryama hejuru y'agatebe ni mama y'Imana
twajya turyama kumva akumva ubuguru buri kumujomba mu mavi kajya mvuga ati yarakana kaje kuryama hagati yacu ayiwe ubundi Imana irihangana Imana iri ubundi abantu bagufi ko mu isi natwe dufite ibitendo umukinnyi wa mbere ku isi ni mugufi sibyo n'umukobwa mwiza ariga ku isi ni mugufi nuko igituma batamugira mwiza nyine urumva banenga uburebure akuse uburebure nibwo bwatuma utaba mwiza ku isi Imana nago mbizi wende ibyo nabe niba nabidutaho cyane abantu bafite ubwiza bareba ku giti cyabo nk'ubu nkanje ku muntu uzankunda azabona kuno ndishyushye uri cuci ikuntu ndi mwiza harabandi bakabona ndi mubi kuri TikTok yavuga ati ngiye tubona tubatona uri kibi niba ndi kibi ndamaze ariko ku bantu bamwe na bamwe nk'imbere yanzanga ndi mwiza umuntu woroha gahanga baragira ngo be mwiza bimwe amavi yanjye akabagenda adedera niba mava dedeya amantuza kadedya abantu mwe namwe muragoranye yego rata ikigari ibintu byacitse byakomeye umuntu bita Jackie abantu mushaka kwambara ndabarabuye ariko nabantu mushaka kwamamaza abantu mushaka kwambara ndabarabuye mumbwire nze mbamamaze tugirane deal ntabwo zabahenda bamamarize Ngira abanyarwanda ibyo mukora. Hari umuntu twaganiriye ikiganiro wakoranye kwa bakoreye kwa Irene ati urumva atushaka akantu k'umugabo ati waretse ngo kubera umukomisiyoneri. Abo komisiyoneri b'iminsi baranutse. Basigaye bakomisiyona abagabo. Ubwo ndatangira ndamubwira ngo nkeneye umugabo muremure mwiza wateruye ufite ikofi uzahunda akambebeza akampakeya arambwira ati kiraka ndakigusubije ati uzamwiremera. Ayo ubwo harimo ibyo navuze namwe muri ko byumva yabaye ujuje ntimukanesha umutwe arambwira ati uwo ngo wamwiremera yanciye intege mfite ubwoba uwo muntu urata ntabwo namubona nta muntu uri kureba iki kiganiro wujuje ibyo bisabwa ibi bintu uba wigira umunsi mugwiza yaguhagurukiye mama mugwiza ndagushoje mama mugwiza yansekeje ajya nyumya ibi bintu ubu nimo wivugije ngo umugabo muremure ngo ujye mama mugwiza akenewe ijambo n'impanuro byawe kuri uyu muntu bagabo bagufi turi kuzirika mama aratwika arahumura rero mama ni sawa arahumura rwose abahagaze neza hari ikiganiro nabonye arimo yihungiza ariko nanjye kukantu muzakancakire yewe nanjye njye nihungiza nta karito yashizemo jingo badukatira ugutwi kwayo se wakuzaniye wamugani genda ujye kubambwira innovation ni ikintu bita guhanga udushya njye nihungiza gutyo ariko akabazo k'amatsiko banikitana nikore bari gukura sibyo urabona isahani iri kujya umunsi bazaba kuzenda umwe afite nk'imyaka 18 undi yenda 20 gutyo numwe bakajya nko kwiga uzajya bapfunyikira udukingirizo yagoko akabazo k'amatsiko kuko hano hanze baravuga ngo niba kwifata bikunaniye ugire gute ukoresha agakingirizo wabaganiriza kwifata sibyo bakakumva nabonye ari abana bumvira wagera rero ugakurura fununu z'uko akantu ko kwifata kari kugenda kabajaboka bagiye kujya kwiga wapfunyikira udukingirizo ya kubera ko bagifite imyaka mike nikora afite 9 nikwitaga ngo oya nago turi kubivuga ko atubaho ndi kuvuga igihe baba barakuze nyine bwo ndi kukubwira ukuntu bimeze ntago ndagera ku bitekerezo byo gutekereza ngo nefite iyo myaka 18 isi zabigeze hehe ku buryo natubapfunyikira hari igihe uzasanga icyo giharaje indi system wenda batagikoresha udukingirizo hari genda bizaba byara hari igihe wenda nizo gahunda zizaba zitagikorwa cyangwa zitagikorerwaho zikorerwa ubu ngubu umuntu yambaraye kuteri nawe ukazambara witeri ibyishimo bikagira nk'abari kubikora yes sibyo kandi mwambaye iki mwambaye kuteri mutagize gute mutabonanye ibyo bintu birashoboka ntacyo icyo abanika itana baniko ruragisimbutse wowe tugaruke kuri wowe birashoboka ko uramutse ugiye nko gusura umugabo sibyo tubare nk'ubu uri kumva ushaka relationship byagushije wabona nyine wayagaya amatwi gahagaze ukavuga uti jyewe ndagengiye gusura janzanga n'urugero sibyo kandi ukaba utanyizeye ubushurashuzi bwanjye uzi ko burindwa mubi wakwizanira agakingirizo ntago nkakunda aho kugira ngo ugakoreshe watubira ukagira gute oya ari ngombwa kuri bubikora ntago byaba ngombwa ntago mbaye nakwizeye nabireka muri make ubwo
wowe kuri wa gakingirizo singakunda nikagira gute ntigakora gukatakana kanu mugashe yaringa nabije uyi none se uretse gaturetse gatomanze kubwira impamvu mvuze icyo kintu buri muntu wese agira ikimunezeza ntago ngiye nshobora gukora sex ku buryo mu buryo bwo bw'amafaranga ngo umuntu yanyishye ngo niki niki kuko hari umugabo umwe wamamagaye mu minsi yashize arambwira ngo n'umukongomani arambwira ngo nyine ngo arari dukomeze wajyure kagushinyagura zanga bari kunshinyaguraho narindi kubibwirira ku mugabo w'umukongomani ngo nijoro kamuhamagara yarakubese kafite umugore afite umugore ndagije ndavuga inti uyu mugabo ashora kuba yarambeshye ageza ambwiza kuri kafite umugore ndamubwiye none arambwira ati ubunshaka ko dupangana diru diru meste arambwira ati nshaka ko tuzajya duhura ku bw'amafaranga uko duhuye kwa mangahe 1200 uzamubwira ze kuri jewe osurishwa di uyu bwo ku munsi duhuye inshuro 5 ni miliyoni ni miliyoni ndamubwiye ngiye nago nigurisha ngiye nago birabyishimo mbigura ako agende yigurisha ewe uri gurisha abantu mushaka kugura rero abantu b'igitsina gabo nzangarahaje rero njewe ariko ikitonderwa nkagurwa n'umugore buretse magatomanze nkubwira impamvu numva nasubiranye nabaye suge habaye icyo bita suge nejo ni ngiye nubwo gafite ibintu byinshi gakora by the way mujye mugakoresha karinda sida kakarinda gutwarinda karinda ama infection kubera kuba wagakoresheje uba wirinze wikingiye karinda izindi ndwara zandura mu mbono mpuza bitse ariko wowe nyaboneka mugakoresha impamvu giye ntagakoresha nuko ntabikora ariko wowe ntago wagako njewe ntago mbikora nuko nabikora ndakajya mu ijuru ningera yo nsange babwiriwe ngaruke kwirira ku isi nta ibyo bintu nuko ntabi shabyihorere none se woshya reka nkubwire sibyo ariko urabigumbuye base I miss it ngo arabikumbuye none ikibabaje jyewe cyakinana urambira ngo baragutereta ngo baragutereta nezine ubundi intego z'abagutereta nizi intego z'abagutereta nizi yo kudrivinga rumoroke ni rumoroke ajya ni ihema doka yuhebwo nizira za rukururana eza rukururana ufite kategori yo kudrivinga umuntu ufite kategori yo gutwara sikaniye ariko ushobora kuba ufite kategori yo gutwara rumoroke agato yuka karenza umwana ubundi ni byiza ko wa mugani buryo umuntu ahera kuri kategori A akajya kuri B azamuka biriya bintu koko aba ari byiza nta muntu uzagahita ajya kuri D cyangwa F umanza ariya mamashini uko byagenda kose nkeneye umuntu ufite iyo kategori nkareba ukuntu nakwigenza uwo muntu akazaza akajya kwa mama wanjye ndamufite akansaba ababyeyi akanyambika impeta njye kuva nabo sindambara impeta nkambara yakanzu y'i white bakandirimbira ngo beautiful in white ese nkubaze ngo beautiful in white wewe winjijisha turi mu kiganiro ukibana n'umugabo sibyo hari iminsi mwabayeho mukundanye tureke nyuma ibibazo bimaze kuza iyo minsi irahari se nge none nese ubwo mwahereye ku munsi wa mbere mubana ari vutu nta munsi mwiza murebana ko mujisho ako wenda ntago yaburamo hari iminsi mike nishaka ibibarika hari umunsi undi muntu yigeze aza kugutereta ubana n'uwo mugabo muri iyo minsi ngo wumve ashatse kugutwara uruhu n'uruhande ya hari igihe nanarabura abantu bari hanze ahantu hanze babagabo nyaboneka mwite ku bagore banyu hari igihe umugore umugabo amusaza nyine turi kuvuga kuri wowe vuga uti hari igihe umugabo yigeze kunsaza oya kamanze mbwira abantu ibi bintu kugira ngo bumve icyo ngiye kuvuga wamara kugenda wa mugabo we niba ari n'imodoka utwara niba ugenda na miguru niba ugenda na moto niba ugenda n'igitogotogo simbyitaho shwadira gahita hamagara nzanga shushu waramutse wa mukubitwa n'inkuba ya ntumbaga ya mbabaje nza mbigenze nte koko byagenze bite sheri hitubwira ati ariko ngwino njya kugutembereza nkumara agahinda nkumara umubabaro tujye kuri nyenda kubaje ngo byagenze bite ndabo ndi kuri telefone iki kigingara umva ya mbabaje
none ndumva ndumva gahinda kanyisha kenda kunuritsa umutima rwose ngaho mbazo tese none ko ntatike mfite nzi byagenze gute igiko ko ntatike mfite ngo nze nkwihoreze amafaranga ndaye kohereza mbira aho duhura nakoreka nze mpa booking uhansanga gahinda gashire nuko nzanga kaza uretse gato manze kubwire ibyakurikiyeho byanzanga nashobora diruka tubyihorera uyu mugore wa murenganya Nizi kibazo ntago tuzi agahinda afite cyakamutse. Erega buretse gatumanze kubwira. Umugabo yaraye mu rugo. Buretse umugabo yaraye mu rugo. Nibaburaye baraye bariye. Ako gahinda katewe niki? Niburi korosora itakanye we rigaragare kuraho. Agahinda katewe n'amatiku n'ubwumvikane buke ntago tuzi cyabiteye. Nese amatiku. Amatiku yatumuhamagara undi muntu. Oya buretse gato. Yende umugabo araje watetse umunyu mwinshi. Ibyo byatumuhamagara undi muntu ngo bagusobanure umunyu mwinshi. Cyane cyane cyane. Uziko ushobora kuba umugabo ashobora kubwira umugore. Icyo kiryamunyu se. Oya niba icyo kigabo cyari kiryamunyu cyo kimenyereye mwinshi. Wakigura umunyu kiraza kumara iki? Mwohereze bibira agenda kuri cyo umunyu akirye. Niba ari kiryamunyu. Ashobora kubona agatako ko kunebe ari kiryamunyu uziko umugabo ashobora kureba akabona akantu kagatambaro kagatako ntago gateretse aho kagomba kuba gateretse cyangwa karambitse aho katarambitse ibyo bintu mukabipfa oya ahubwo si yo mpamvu abagore b'iminsi n'abanebwe n'abanebwe gute se impamvu ari abanebwe uri kumva hari ikintu birirwa mu dukoperative nyine ntwite dukoperative twabagore ku ma WhatsApp na he hose bari guhererekanya ibiganiro ngo sinzingwa amazi sinzinga ibiki n'ibikingo kunama ngo gucurama none uwo mugabo akitahira mana ibyo binakorwa n'abagore batanagira akazi inshuro nyinshi cyicaye mu rugo kiriwe kirya uri kumva abagabo bakoreye ikofi bagiye guhiga umugabo yabyutse tonda ajya guhiga mana ushobora no gusanga ari n'umufundi yiriwe yurira igikwa yiriwe aterwa broke sim aratashye we kwa ko wiriwe mu biganiro n'udukoperative tive twabagore batagira icyo bakora asanze washyuhiranye binyoza kabuno n'ikirenge aboje mbita inyoza kabuno urumva akaza gasa uri kwa kumeze nk'itanu mani umuji wacu hari nabagabo batemera ko dukora nkanje se kuwange yarari kumbwira ngo nindeke gukora zemo turangiza ibyapa urumva umugabo arananiwe yatogasha ngo aguhindagure nk'umushogoro mu isafuriya mani shyiramo imiyaga yanananiwe mani kubera kwa kutanyurwa ko ahubwo nabagabo mbagira inama mushakira abagore ibintu bakora niba mara kuba bize bananiwe ntago uzaza ngagucaneho itanura siko bimeze se abagabo muri kunyumva narindi kubibwirira nzaga bizanye makuru akara ariko narindi yamani umugore ubanza bimukora nase gato banze babwira ikintu nange kubabwira eh ntago twari turi kubyo umugore n'umugabo bapfuye wari uri kumbwira ati umugabo mubana hari undi muntu wigeza kwa approach eh ngashake kumutinya twari turi wa wita tona eh nubwo byo wenda nabyo biba bikenewe message bitambutse hari igihe umuntu akurakaza akakurakaza umugabo ku nshuro ya mbere akakurakaza ku nshuro ya kabiri bindi kubivuga en general wetse nange ngenyine akakurakaza ku nshuro ya gatatu iya kane yagiye uhamagara Rike cyangwa Peter ugahamagara Bosco ugasanga ntayitabye urumva ugahamagara Jean Pierre urumva ukamuguruta Jean Pierre ndumva nkeneye kuruhuka muraganira iyo agufashe neza akaguhoza amarira uba wumva urukundo rutangiye kuzamuka mbese urukundo wakundaga wa mugabo rugenda rumuvaho ruri rukugarukaho urutspendinga ku muntu wagufashe neza yazanye ikiro cy'inyama ntakubeshya tuvugishije ukuri ka 95% yingo ziri mwimihanda cyangwa hano en general hano dutuye mu Rwanda cyano hanze y'igihugu buri mugore wese abayeho neza simvuze akacu umugabo w'inyuma ibyishimo bimwe na bimwe atabikura ku mugabo we hari umuntu wo hanze umuhamagara akamubwira ati love you yarangiza akaza agatenga agatekinga keya kubana n'umugabo ntasenya urugo ariko ako kantu gahari afite ukuntu arahana ajya kajya kwi wa mugabo nawe afite ukuntu ataha mu rugo yivuye stress ava ku kazi akajya guhura na Shwadiru wa handi hantu cyangwa Shwadiru nanje rumba akajya guhura n'igikwavu akagenda bakavovora inkoko agataha bamuhaya akabizu agataha akagenda kita ku mugore bakaryama bagasinzira ndabeshye mujye muri comment mumbwire ibyo bintu mvuze sibyo ako nta wamufashe se ataragufashe se sinakongeraga bagufata icyambere ni ikiguha amahoro gusa twirengagije ko abantu mukora ibyo bintu imana izaba twika hari umuntu umwe twagiye ahantu guteka ahantu mu kirori umva baratubwira ngo bagiye kuza tutarahisha bari bamwishyuye nyine ari umutetsi ngiye bonaje gukurikirana utuntu turaho hafi no gutunganya udusalade n'iki
arangije twaracanye umuriro ducana nk'inkono nka zirindwe umuriro waratubabuye nahavuye inzobe yabaye umutuku aravuga ati ko turi gushya tutawegereye iyi Imana izatwikabana ikaba ikabakongora koko y'umuriro w'iteka yazahizemo imiyaga nahavuye nagize ubwoba ndavuga indi nakantu kose nakoze katatungana Imana Imana ikambabarire uwo muriro utasanwika okay twavanza n'ikiganiro cyacu twari tugiye kuri Jack twari tugiye kuri Jack ari naho dukomoza Jack aragira ati jewe umugabo niki nica mpaya amafaranga turabikurikirana eh arabyemerera cyane kandi numva numvise abantu baramwihaye ngo ntago ari byiza ngo kubivuga mani kuba byemeraje nta nikosa mbibonamo nuko bavuga ko bimuhesha amafaranga nta nikosa mbibonamo bibaze nkubwo nikoresho cyangwa ejo bunda bibonye buretse kubera ko nta handa afita kura umuntu arakena akagobokwa nitungo irya niyo nka ya Jack ko nkenye mbigenze ne nanjye ngo janye ndite ntufite inka inkiri he cyakacuruza iki aha nahisa rero aha nahisa rero hisarewa kumavi numva icyo bivuze icyo ufite bugufi nicyo kigugoboka giye numvise story yuri ya mwana tureke ibyo abamutera amabuye Jack yabayeho nabi ariko Jack ashobora kuba nabeshye ntago wumvishe wa muntu uri muri Canada ngo uje mwoherereza amafaranga ere gura nawe nitwamwizera uranawe nitwamwizera wasanga ari gutwika nabo wasari ugutwika ngo ntahandi tumuze sibyo ariko Jakarana kubuye akagwa ati harakana numvishe jihad ari kuvuga ari kuvuga ati reka nkubwire iyi mihandi iravuga kuri Jackie iyi mihandi irita kuri Jackie wende muhaye amafaranga abo bagabo baragenda bagire gutya babikurikirana n'iki n'iki urumva bayamuhe Jackie arwaye akaremba reka nkubwire bari abantu bamuhe ibiganiro nibo bajya kumurwaza ubuse dore imbogo ntarwaye ntari mu bitaro abamuhaga ibiganiro yinjiriza gase bari kumunye bari kumugero ngo bamurwaze aha ntago bari hari kumenya akavuga ati wenda yanyinjirije ibihumbi 2000 kankanda akanyenyeri Jackie aramutse ahuye n'ikibazo ibi bintu abarimo biba biri muri risque nyinshi ashobora guhura n'umugabo akaba yamukorera ibidakorwa ashobora guhura n'indwara eje ikamwataka utekereza kiriya famiye avuga kuriye atari yakongera gafata umuntu wabo erega igihari ntago aruka bavuga buriya ukuri kuraryana igihari suka bavuga ahubwo iby'abavuga bituma bacyacitse nuko nyine yaturitse natwe tuzazanze tuvuge si byatubaye mu mafamiye tuvuge amapasi twatewe tuvuge ibishirira twokeshejwe tuvuge inkoni twakubiswe mu mutwe n'ahandi najatse kuvuga ahubwo Jackie wabaye intwari agasoka anza akabivuga kandi cyatumye bivuga nuko abantu bamuhagurukiye kandi wasanga nawe ubikurikirana ukabora buzana itangaza nanjye nawe ndaguha mikoro umva nkubwire ndaguha mikoro n'abazabitangaza umva nkubwire jewe Jackie ntago umukire ntuza isimbi no weri nari kuvuga ati njewe ati yarambwiye ngo nimushakire rinye pasi Jackie abisaba isimbi no weri aramubwira ati nyoherereza ifoto y'ukuteye ati ntegereza amafoto ndaheba nari kumirwa yaba yarayamuhaye narumiwe uhuru ngaho ibaze nawe nayamuha nese Jackie kabyemerera akakora ko kazi gutatatanga ibyo bice by'umubiri we buretse akora akazi ku muntu bumvikanye ariko ibyo kubwira ngo nyohere ariko uranabizi ko hano hanze hari imboga zicuruza imyanya yibanga y'abantu ubwo postinga amafoto gusa wayamuha se ushaka usanzwe ye hari groupe ya WhatsApp y'abantu bigeze kunyandikira barambyira ngo tudukorane bajye banyoherereza ibihumbi bitanu bya buri munsi nyumba iri nyuma yisanye mboherereza ifoto yuko nteye igitsina cyanjye yose ye cyane barahari barahari usanga babashyize amashusho y'abantu basomana bagira ibiki uri kumva abo bantu bose ahubwo Jack aho yabaye umunyabwenge ahubwo we gereka reka mukeburi natange nimero ziwe ajya avuga ati we mugabo wumva wishoboye ku ikofi kuko jya ku rwego agezeho ntagaruwe kubikorera ibihumbi bibiri cyangwa ibihumbi icumi ashyireho standard y'icyo ejo nabonaga bari kuvuga bati umuntu udafite na passport ukora akazi nka kariya naye yishake mani iterambere ry'umwuga riri kuza ngo dabicu ngagurisha abana ngo muri Nigeria na hehe hose umwuga wa Jackie uri gukura ubwo bino bintu bibamo amafaranga mani umanza narasigaye uziko ngiye hari kubera nemeye nkavuga ni ngiye gukomera ku bintu byanjye ku mutungo wanjye kamere nifitiye umanza ibyo bintu byatumye natera imbere ibishimbo by'ibigugura bizi ntibishya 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 ushyiramo igikukuri wa kintu tegereza ubwo bazashyiramo igikukuru kugira ngo bishye bisaba iki ubwo warabitse byabaye ibigugu man Jackie kudeshaporata
ukeneye kubaho ukeneye kwambara niba nta nyoko nta sufite ngakwambike sibyo urabishyigikiye uburyo bikoramo acuruza iki kindi ariko reka nkubwire nzabura hano hanze hano hanze cyaki ari nk'umwana wabumeze kugaruza oya buretse hano hanze hari insengero nyinshi zikomeye zirwa zivuga zisenga mugire neza mugire neza ko nta wigeze ava ati ntemwe nuri ya mwana ibintu ari kuvuga akora sibyo reka ngiyene mwa approaching mubwire ngo vi muhanda ngize imilyoni ijya Dubai uje kurangura nk'abandi uzuje muri shikucuruze hari umuntu wigeze abikora arabyanga ure kuri ya wirirwa uriya wirirwa hamagara ngari muri America buretse gato manze nkubwira ko ndakumvise nk'ubu nge shwadiro abantu baracyamvugamo neza kubera ko bona mfite makantu kari hona ubu nge wajo nkaza nkikora nk'ibyo Jackie yakoze wabureba bavuga ati wa mugore yigize indaya yavuye umugabo ari ibingi byashakaga gukora bakavuga bla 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 mwagiye muvuga ibintu muzi mufite n'impamvu yabyo njewe mu mitsi yashize haraka video nakoze ko kuri TikTok ako ka video sha nza utumye njya kugashaka ko hari giye dukora na ka video kuri TikTok nk'umuntu baravuze ngo ni papa wabani kore ngo ni umugabo wawe ari uzijijisha ariko none tugakore wampaye akabizo turebe ureba yo bakuvuga akabizo akakuru agasimbo akongako oya ugashireho ureba yo bakuvuga Jack Imana uri intwari genda kwemera genda na gufa zaguha kabiza umitembe itangaza mbishyire ku murongo ureba yo bakuvuga turi kubagerageza gusa nubwo ari nge nzaba mbyungukiyemo tuzaturi kubagerageza tureba yo bavuga uyu muntu wavuze ngo njewe njya gucuruza gataro njya kubindaya nacuruzaga gataro bakajya baza bakabimena yaravuze ngo umwana we ngo hari amafaranga ngo bwa mbere niba ari ubwa mbere agira niba rutuna amafaranga yarafite ngo bajya kubimena yarafite 500 ngo aragenda gura amandaza yasigira umwana we ahita ajya gutega uyu muntu nta muntu yavuze atenda yanteye inkunga we nange gukora ibi nge gukora ibi yagiye gucuruza kubera yuko yarafite ikibazo kimibereho ntago mu judging wenda kurandira umwari genda kugarukira ubu nge shwadira abana banje baburaye kabiri gatatu we nkagenda nkajya kubitanga kubwa amafaranga ubu bantera amabuye kandi reka nkubwire mu gihe cyabayeho murabizi neza ko nta mugabo mfite murabizi ko masoringa murabizi ko mba nkodesha murabizi ko nta kamera mfite murabizi kuko amakuru narayabahaye umugabo muta umugabo yaramfungishije ndamuta umugabo wanjye yaranzengereje kandi ubwo ngo ugukumbura umugabo ari wewe wamutaye wabitaye ubireba ndamukumbura ariko utaye ubireba nabuse nta bagore bakumbura abagabo kandi bararanye n'abagabo abo ntaga bari abagabo abo ngabo usohora ubwo urumva baba badafite amadayimoni ese ubwo turana n'umugore ubundi akagukumbura ahubwo mugomba kurana akakurambirwa kajya gucayarana wenda ikintu namubwira naza twika imihanda azaza asaze imihanda asaza Afrika atwika twike ariko famiye ni ikintu cy'ingenzi iyo upfuye akakujyana muri moruge urumva ibitaro byose baravuga bati bene uyu muntu urumva bene uyu muntu muze mutwara umuntu wanyu Jack ibyo ukora byose rata bishakemo amafaranga iyo ufite amafaranga famiye zirizana bakwanze ntacyo ufite n'ubu ufite ikintu bazagira gute bazagukunda niba tanagukunda bene wabo bazagira gute bazagukunda iyo ufite amafaranga sawa nyine so arakwanga bene amafaranga arashira iso arakwanga bene wabo wasobaka gukunda nyuka akakwanga bene wabo wanyoko bakagira gute bakagukunda Jack make money yeah Sawa rero mwakoze kubana natwe turabakunda cyane mukomeze mugubwe neza njewe shwadiru ndabakunda cyane kandi ndabizi ko nanjye mukunda mujye muri comment mwandike mudutima muvuga ukuntu umukunda nanjye ndabakunda cyane mugisora uvuga ngo nabapenda sana bye bye ciao